Ubwo duherukana, Melody na Maribori bari bamenye inkuru y'uburwayi butunguranye bwa Gasore, bihutira gusura umugore we Josiane, ndetse bakora no ku butunzi bwabo baramwunganira. Ku bitaro aho Ruvubura arwariyeho, amakuru ntiyari meza cyane. Yari yamenye ko atabazwe vuba hashoboka ubuzima bwe butatinda kujya mu kaga. Ibya Josiane Gafarasi yakangishaga gushyira hanze indi foto ye y'ibanga aho kudagadwa akamukabiriza se, byaba bigezeye? Reka ntangire mwiyumvire. Meri. Karame. Nyamara uri umwana mwiza. Noneho mbaye umwana mwiza se bataburi? Rwose. N'ukuntu udasiba kuvuga ko ibisusu byanjye nta kinyabupfura bigira we sha. Nta kinyabupfura bigira rwose, tubyumvikanaho. Neri, ibyo byo urabizi. Nari nabataburiza rwose, ubwo mwazafashe ubwishingizi bw'imbavu z'abandi mwateza guturika. Kandi batamuri. Karame. Ujye ukomeza wihe kuvuga amanjwe sha, ijoro uzaryumva mu matangazo sha. Yewe, ibyo mvuga ni ibiriho, ariko uzi ukuntu ibisusu byawe bigenda byigira iyo utambuka? Wowe nturabibona, Shema? Mbabarenge mpinga mu kwanjye, hari ibiganiro byanyu ntajya nivangamo. Rata Shema, ntukivange mu miduhiro y'aka kajajwa ngo nibataburiza sha. Gusa mu byo uvuze hari ikintu kiri cyo. Aha urangarukiye. Ikiri cyo ni ikihe mbe, Shema? Nibika nkubwire, nabihamya rwose, uri umwana mwiza pe. Erega muri isi ya none abantu bazirikana abandi ku rugero nk'urwaye ntabwo ari benshi. Yo Shema, urakoze cyane, gusa namwe muri abantu beza pe. Yo, urakoze Neri. Ubu rero ntabwo ubasha kumva ukuntu turiya twenda wazaniye Brian nadukunze cyane. Kariya muryamishije yambaye ko rwose byanze bikunze karamutera inzozi nziza. Oya, twose ni twiza ku rugero rumwe batamuri. Duhuye n'uko angana neza neza. Cyane. Amabara ni meza rwose, sinzi icyo namuvugaho. Ahubwo se mu kubasha guhitamo utwenda twiza tw'umwana ntacyo wumvamo, Shema? Wese wumvisemo iki? Dukurikije aho ibicu by'ikirere cy'urukundo byerekeza se, ntibyumvikana ko Neri yatangiye kwiyumvamo ububyeyi? Aha uraje, natangiye kwiyumvamo ububyeyi gute? Urarebye usanga ntwite. Yahita kwikeka ibyo se batamuneza arabivuze. Ahubwo ayo makuru yaduhe neza. Neri, inda igeze ku mezi angahe? Aha naragenze ndabona. Ikize. Shema, ndakubabariye rwose, umuntu ubana n'umugore uri hano uvuga kurusha umunwa. Ariko murashimisha cyane ukuntu muba mushondana muterana ububyara. Gashema yaragowe kubana nanjye. Yaragowe rwose. None se icyo mvuze kidasanzwe ni iki? Gafarasi se ntiyenda kukugira umugore vuba aha? Amakuru se wowe wayaduhaye? Ahubwo Neri, kuki mukomeje gutinda gutanga integuza y'ubukwe? Si uko. Nta n'impamvu yo kwihuta birenze, ariko inkono ihira igihe. Ngo tugere mu murongo gusa, ntabyo muhugiyemo mwiryoshya rero. Bikurya hese ngo mpagushimire? Urumve nkome. Turahuze rwose, ntacyo mbihishira. Kare Ukuri rwose. Kujyana n'ibimenyetso ngiye kukwereka, noneho hahire rimwe ahubwo. Aya mafoto make cyane akwereka uko twari tumerewe ubwo duheruka gusohoka jye na Gafarasi. Reka turebe, Neri. Karabaye, niko se muko, ubu mwari mufatanye gute ho gacupa? Twari dufatanye gutyo ureba. Ngo koco ariko. Oya, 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 garura iyo foto usunitse. Aha, iyo ngiyo. Ubu se wari wambaye, Neri, cyangwa wari wambuye? Nari nambaye nk'umuntu wasohotse wanjije. None se nagombaga kwambara rukubiti kuko nasohokeye ahantu nkaha? Cyakora burasetse. Ni karibu Jimmy. Ni wowe wagutse cyangwa ni ikibazo cy'ubuto bw'ishati wambaye? Mariza se yewe, urebe nawe umbwire cyangwa wibwire. Kigi, ko nkeneye umusemuzi w'ibyo ndeba, ntacyo wamarira ra? Ibi ni byo bita amatuza, Jimmy. Bite no kurya ibyuma? Ibirenze biri imbere mwana. Ni karibu se. Murakoze. Amakuru kimeza se yangira nkugire? Ni meza, wabyivugiye. Yewe, nimero yasohotse ejo yaratwitse harashya. Hadashya se? Noneho bigeze kuri iriya nkuru ifite umutwe uvuga ngo "Rubyiruko, ahazaza hategurwa none", umva byagize ubugi birakeba. Ubutumwa buyivugaho umuntu arabusoma bukanga. Nanjye murabyumva, nta kuntu ntanazeho akajisho, ni bwinshi cyane. Kiriya ni ikimenyetso cy'uko twanditse ku kintu cyari gikenewe, cyibazwagaho na benshi. Cyane rwose. Nta cyiza rero nk'ukuntu rwaba urubyiruko, baba n'ababyeyi bagize icyo bavuga mu butumwa twakiriye. Twatangiye ikiganiro kabaye rero, ubu no mu miryango myinshi inkuru iravugwaho. Umva. Mwabonye ukuntu buriya buhamya bwafite ubunararibonye bagize aho bikura n'aho bigeza, ntabwo bwakoze abantu ku mitima. Ceceka. Noneho nta cyanshimishije nk'uwise Karabaye wagiye muri comment, akavuga ko urugero rw'abageze aho bikura rwamufashije cyane. Yego sha, nanjye namukunze cyane. Ati: "Nanjye ngomba kwikura mu kigare kimaze kumbera nk'ikiyobyabwenge kandi kinshora mu ngeso mbi." Erega wasanga no kwita Karabaye harimo kumvikanisha ko kabaye nyine, yiyemeje kutazasubira inyuma. Nibyo, byashoboka da. Hagati aho kandi hari ikintu gikomeye cyari kinzanye hano rwose, tutaza guhera muri ibi nkibagirwa. Uti ikintu gikomeye, Jimmy? Ahubwo se kuki atari cyo waje uheraho? Twabanje kwiterera imbozi muri ibi bindi, naho ubundi hari igitekerezo twagize nk'umuryango, yewe ndetse na zimwe mu nshuti z'umuryango ziragishyigikira. Yego. Igitekerezo giteye giteze? Murumva, turifuza kwiyambaza abagira neza ngo badufashe kuvuza muzehe, kuko nta bushobozi umuryango ufite kandi birahenze cyane. Nyamara ni igitekerezo cyiza. Ahubwo baratinze, ndumva igitekerezo ntako gisa rwose. Murakoze rwose kuba ku ruhande rwacu. Ubwo rero impamvu naje kubivugira hano kuri Ngira Nkugire yacu ni uko twifuza ko mwabidufashamo. Ndumva nta cyatubuza kubafasha, Jimmy. Ni umuco mwiza tugomba gukuza buri gihe, Jimmy. Mpumuro na Bumanzi se hari igihe batagiye batabara? Ntabwo mushobora kumva ukuntu nishimye. Ubwo ni ukwihutira gushyira ku rubuga rwa Ngira Nkugire ipaji ivuga muri make ufashwa, ikibazo afite. N'ingano y'inkunga akeneye, kimwe n'aho iyo nkunga yacishwa. Nibyo rwose, nta n'ibindi. Umva, mu izina ry'umuryango ndabashimiye, umva, ndabashimiye ni ukuri. Ese ko muri utananiwe ko kuba waraye wumva uburwayi bahe, cyangwa uriryamye ugasinzira? Ariko uzi ko ntazi ko burya nkwibeshyeho batamuri? Gute? Musaza wawe ugukunda arananiwe, ari habi guhirima, akeneye kujya kwirambika, none we no kuba ananiwe nta n'ibyo ubona? Ntabyo mbona rwose. Ahubwo urakoze kubanguka ukaba uje kunsimbura. Oya, urihangana wagume, sinarinje kugusimbura bahe. Umwana yaramukanye akabazo ntaramenya uko gateye, narinyuze hano ngo umenye amakuru ahari, ubundi njye kumwitaho. Ntacyo, ubwo ndagumya mpanyanyaze ujye kwita ku mwana, ibibazo dufite bitiyongera. Urakoze cyane. Naho kuba utabona ko naniwe se, ibyo sinanabikurenganyiriza. Niba ufite ikibazo cy'amaso sinagira nti. We wararanye na Gasore se, ubuzima bwe buhagaze bute, Bahizi? Si nguriya, nabirebere. Nagira ngo nibura kuva ejo ku mugoroba kugeza none aha, hagati aho hari ikimenyetso cy'uko azazanzamuka yaba yagaragaje? Nta gihinduka, ni kuriya nako ni kwa kundi amaze iminsi. Njye ntangiye no kwibaza ahubwo niba azagaruka ibuzima. Have se kandi ubivuga gutyo. None se ko ariko mbibona, nkubwire ngo ikibatamuri? Oya, ntabwo uzi se bagiye kure kurusha Agasore kandi bakazanzamuka? Ariko wa mugani da, njya numva ngo haba n'abakangukira mu isanduku bakagaruka. Ariko se ubwo ibyo by'urupfu wabiretse? Ubwo noneho ni wowe utaruvuze rero, Do mundebere nk'uriya leta itajya hehe koko? Chantal se mufitanye ikihe kibazo kandi? Ni karibu, Chantal. Chantal, nturange aho, ngewe niko mvuze rwose. Nakora nkwereka ikigo, nta mishinga ndimo. Uramuheza se kubera ikibahe? Ni abaganga batanze amabwiriza yo kugabanya abasura Gasore se kandi. Ararembye? Gasore aryamye hano azira abanyabumanzi di. Ngo iki? Nta munyabumanzi dukeneye ko amwegera n'ubugome bwanyu. Ngo ubwo se urakomeje? Bahe. Akomeje nyine. Vaniteka hose nyine. Noneho muncisheho yegere Gasore ndebe bikore se. Gasore ajya gutandukana nawe si uko ubugome bw'uyu bwari bumugeze kure? Ubugome bwande? Bwanjye, Chantal? Arakwareba. Ye. Kubika ingohe se bishe ubugome, niko bakubeshye, niko bakubeshyera, turabazi na bene banyu bose. Ariko agasakumirora. Kumira kayo. Bahi, urampemukiye ubyumve, nta soni. Vana uburyarya hose nyine. Chantal, nkubona mu mugongo, caha ca. Chantal, ihangane basi. Bahi, igirayo se nyine. Hagati yawe na Chantal, umugome wanabuhaniwe turamuzi. Mbega umunsi mubi! Umunsi mubi kuri nde? Kuri wowe cyangwa kuri njyewe ahubwo? Bahi, kandi ndahamagara abashinzwe umutekano bagusohore hano. Urashaka kunsimbuza umunyamanzi rero, kandi uri umupfu. Batamuri. Ndakumva. Reka ngenda amahoro ahinga. Genda. Oya, ntugende, Chantal. Gasore ni se w'abana bawe, uzanywa hano n'umutima mwiza. Sawa nyine. Ntuve hano. Kagudu kamwe nyamwihina, kagudu kamwe nyamwihina, kagudu kamwe nyamwihina, kagudu kamwe nyamwihina. Manyo, ibyo wadukanye ni ibiki noneho? Ni agatipodo k'ibyitima nakoda agatibanga mayidova. Nubuze byose nanjye uranshimishije pe. Kashika kuri ako gatebe maze guhanagura se. Ubu mu nzira hose uje uri muri kaguru kamwe. Tata. Yewe nta muntu wabana nawe ngo abashe guhisha amenyo rwose. Hagati aho se mbwira, kwa muganga bigenze gute? Banza umbwira rero ko imirimo wagize urwitwazo rwo kutamperekeza yagenze. Ariko se kuki uvuze ibintu nk'ibyo koko? Ntacyo ibyo nari mvuze mbikuyeho. Imirimo yagenze gute se? Ko nayikozera? Tiba, wogeza ibyombo, uhungura ibitagangurirwa, udakodopa, uvungura ibigori byose uko byari bimanitse, uterana ryabata umuyaga weguye. Ahubwo se mbere na mbere wabonye ko usanze ndangije guhanagura intebe n'ameza, kandi mu mirimo nagombaga gukora bitarimo, nta nubwo wanshimye. Nagusimye mu mutima ariko. Ese ntabwo nari nabimenye. Naho uko imirimo yagenze, nakoropye, ndakoropa, ndongera ndakoropa papa. Ubwo turashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko nakoropye, kandi aho nakoropye ntakesheje bya kweri kweri. Aha, umaze gukodopa wakurikizaho iki rero? Nahunguwe n'indodo z'ibitagangurirwa. Nta kindi? Urebye nta kindi. Igihe nataye ngutsima kirambabaza, ubwo mu mwanya usize wose utwo turimo tubiri tw'amanjwe n'utwo wakoze. Ngo amanjwe n'ukuntu nabize icyuya. Oya Tiba, uvuze ko nyir'urugo yapfuye si wowe umwite, umbabadire mbivuge. Usigaye uri umunebwe. Ntabwo ndi umunebwe Manyo. Duhamagara umukemurampaka n'icyo ushaka. Umukemurampaka se ni ngombwa, ntabwo nanebwe rwose. Ikibazo cyabaye nuko nipashiye muremure kandi bijya bibaho. Ntugasobanure ibidasobanukika. Ibintu tujye tubivuga mu mazina yabyo wanebwe. Maze ahubwo nyuma yo kurangiza imirimo yose yari iteganyijwe wagombaga no kwibwiriza ugateka. Mbo mbabarira basi ndemera ko naswase. Aho turumvikanye nizere ko bitazongera. Nzakora uko nshoboye rwose. Ngaho se mbwira uko byagenze kwa muganga. Ibintu ni wane. Yo ndishimye rwose. Inyinya yawe ntabwo iri mu kaga. Reka mbanze ngutimire umuganga wanyakiriye ariko. Afite keya ntari nabona ahandi. Yari umugabo se cyangwa yari umugore? Hakora igitsina se cyangwa hakora ubwenge? Yewe urateta. Ubwo se usubije ikibazo cyanjye wabiki? Aha, nibyo sinagusubiza. Wambajije niba inyinya yanjye itari mu kaga. Bansisize mu cyuma bamfata ifoto y'urwasaya basanga ikibazo mfite kidakomeye, bampa imiti y'ububabare. Ibindi bizajya mu buryo bidatinze. Halo? Gafara, bite byawe? Josiane se, iyo umuntu yabyutse ari muzima biba ari byiza. Iyo umuntu abyutse ari muzima, aba n'ababyuka bapfuye rero. Utari muzima se harya aba yapfuye Josiane? Njye niko mbizi. N'abarwayi babaho kandi abakira muri bo nibo benshi. Nuko bakumvise uzi kuvuga neza. Siko numva wiyenza Josiane. Aha, siniyenza ubwo ni imvugo y'ababi. Ababi ni bande ubwo? Nabo wagize uko wabagize. Ndumva bitazoroha. Ntibizanoroha byo rero ubizi. Aha, hagati aho ariko ndacyagutegereje. Turacyantegereje? Nyine, ndacyategereje ko ushyira mu bikorwa umugambi wankangishaga wo koherereza Nyiranjisha ifoto insebye. Sibwo ugiye kunegura ko nakugiriye impuhwe? Wowe Gafarasi ungirira impuhwe? Sha, nta mpuhwe zawe nkeneye. Uravugisha ukuri? Gafara, bajya baca umugani ngo yasogoswe ntibigitinya ibyuma. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nta kivi wawe kikintera ubwoba. Ubwo rero nditeguye cyane kandi ntukomeze gutinda. Amafoto yose usigaranye ndashaka kuyohereza. Kuko se urakomeje Josiane? Ndakomeje cyane. Iyohereje se byantwara iki? Wari wabona amazi ashoka ku rutare atarucengera? Uwo niwe Josiane rero. Nabaye urutare, shishikara rero ukora ibyo ushaka. Ariko uzi ko utazi ukina nawe. Utekereza se ko wowe urinde Gafara? Uri Imana yandemye. Yewe ndashaka ko ikibyimbye kimeneka. Ubu ngubu rero naho ibintu bigeze. Ko wikoroza se? Niba hari ikikuniga wakivuze. Ariko ubundi wa mugani wabikora uko ubyifuza Josiane. Watinze gira vuba. Icyo turakirangije ubwo ndategereje. Tujye ku kindi. Aha. Amafaranga undimo yose wamaze kuyegeranya ngo nkubwire konti yashyiraho. Amafaranga se? Amafaranga nyine. Amafaranga yanjye 4,000,000 mbikwibitse niba utabyibuka. Kandi humura kugeza ubu nta nyungu ngusaba. Ni inyungu ze buryo ugize itekereza Josiane. None umbikirira umufuka w'umwenda wanjye. Ariko naragenze ndabona. Wari wabona iki Gafara? Umva se ahubwo. Yego. Reba ibaruwa nkoherereje umbwire n'ibiteguye neza. Iyi baruwa se ubu ni iya rubanza ki? Naho ubutaha.